Kugeza uko nagiye kuvumba ibiryo ndabarabimba, none ubu ngubu ndimo ndabikura ko mama yangu yeba. Ubu se umushiki wanjye we hari ikintu yabonyera? Ndumva nawe sha sinzi pe. Ye Mana we, ariko Imana None isubiriza igihe. Umeze neza se? Sha, wabiretse. Harubanza nashonje. Nawe washonje nkanjye? Sha, bireke. Sha, nahiye. Bya deal nageraga byumva nahiye ku tumiliyoni tw'abandi dutatu turahiye. Noneho ubu Baza ubu kumanika noneho ko kabisa. kuba ko wari ununze, noneho ubundi wongera gutungwa nande? Ariko Mana, reka tujye dushyira mu gace. Umuntu w'umugabo utereta saa sita n'amanywa, ubundi ni uwo gutungwa na mushiki we. None se ngewe Nakubwiye ko njye ngewe urabizi ndi akazi umuzimu. nakoraga njye baranyirukanye, none se ngewe nziba? Ahubwo ibyo byitekerezo kitari inyamibwa. Ahubwo se ndi guteka imitwe bikanga, ahubwo se icyo nicyo reba nka gutyo, urumva? Nsigaranye miliyoni 1. Miliyoni yose? Ahubwo turacyari abakire. Iriya nzu ubamo se niyaswe cyangwa niyanyuma? Ajya tuyishyura 500,000, ariko nawe wifashe muremure ujya mu nzu ya 500, mu nzu ya 500 dukorera n'akazi ngira nta kibazo. Icyo gitekerezo kizane, nanjye ndakubwira igitekerezo mfite, tugihurize hamwe tutangire akazi. None tubigenze ute? Reba, nayo ufite miliyoni 1. Miliyoni 1. Uwajya ku mwajenti nkayikohererezamo. Wari uyifite se cyangwa uri kuyifite mu bitekerezo? Ndayifite, ariko zeba mubwire inoza kugira amagambo menshi. Nayo mfite miliyoni 1. Kanyijyane ku mwajenti, mubwire yohereze kuri nomero zawe. Noneho tumubeshye ko ayobye. Nakugeraho nawe uhite ugenda ashaka uburyo mujijisha nk'iminota 3 kugira ngo atayahagarara kuri MTN. Nawe urebe undi muntu yoherezaho ishumi yawe, n'umuntu arebe undi yohereza noneho bahite bayabikuza. None iyo miliyoni ayinyishyura, urabona tuba tugize miliyoni 2 wenda. Ubwo wowe ufite miliyoni, ubwo iyo miliyoni kubwo uyifite urabima amahirwe. Rero ko Nibyanga, yakubuka iye. nibyanga urahita uyimuhereza yayindi. Ariko nanjye hari agatekerezo nari mfite, nanjye umbwire ku gatekerezo uvuze numvishe, ariko nanjye wambwire agatekerezo kanjye wumve imba, ariko sibyo? Hariya hirya nabonye akazu ko kwa Daforoza, urakazi? Akazi kari hariya. Ye, hari abantu bakunda guca no ngaha birukanka bacaracara bashaka ngo gukodesha inzu, sinzi ngo ni bande. Njyewe ngiye gukoresha uburyo ki bushoboka bw'umukomisiyoneri, noneho njye ndamukodesha iyo nzu nyirayo adahari, noneho nyirayo nawe naza asanga uwo muntu yahicaye avuga ngo iyi nzu nayishyuye. Noneho twebwe dukoresha uburyo ki tuza tubatuburira bakaduha n'ibyo bafite, noneho twebwe tukagumiza tukigumira nyine none se ubundi twabaho gute? Ahubwo wabaho, kora hano, kora hano. Naberageza igitekerezo, igenda birembwa ndamuka. Ye, noneho rero reka dutangire akazi imyologiste kugira ngo nze kugira uko njye nzaza ndabiba, noneho ni nko kubiba nyine, urabandikamo kugira ngo bamenye ko Harimo impapuro z'abandi. Zo ku kazi wanyu. Njyewe ndagira gutya nkabandikamo kugira ngo bamenye ko ngenda ubundi akazi kanjye nkakora neza. Ngiye kujya mbandika muri kino gitabo, usibyo nawe rero ugenda ukora akazi. Soko mbona uhagaze hano. Nyine ngiye gutangira akazi. Shaka nyine ndebe uko utwo Gira utahe kare tubigire ni turebe ko vuba vuba. Ubanguke ubwo. Fungura Nyundo Comedy, urebe gato urwenya, iminota mike yo guseka ihindura umunsi wose hano. Ni sawa se? Cyane rwose, badusohoye mu nzu. Ibibazo byo kubasura mu nzu ibyo Umusaza wanjye ni ni njye ubikemura muri zino karitsiye. Nakubwiye ko njye ndi umuzimu, njye narapfa. Mwari mufite amafaranga. Ari inzu. Inzu nicyo kibazo. Hagi iyi si pa bank? Cyane. Ibo yimaye hano mwereke. Wabibonye? Hano niyo mutama amafaranga ibo nije no kuri iyo telefoni. Oya, nta kibazo, wowe wigira ikibazo ni uburyo kugira ngo njye mbizeye, urumva? Turakwizera Noneho gute? njyewe nje Turakwizera. kugira ngo wumve Turakwizera gute? kugira ngo wumve ko ndi umunyamwuga, sibyo? Nande nyine. Kandi nyine Ndakubaza. njyewe ndacyababwira. Waririmbye. Sibyo? Njyewe Kutubikira ibyacu. hajya muri banki Kubibika. si ndikora mbafite no mu gitabo. Twitwa ngo iki? Si bakwita Jori? Jori si bakwita Kanzi we. Munezero we, Burino. Urumva ko akiri Oya, oya, Kujijinganya. Uri kucyumva? Mwumva nyine mwe Njye mwe ntizakunda. nyine njyewe nari mbazi, sibyo? Ehe. Simwabaga kwa Foromi. Njyewe hari inzu nari mfite nziza, muze tuyirebe, Nta sibyo? kibazo. Iri amagana. Tugende nare. Reka tujye tuyirebe, Cyambere sibyo? si urashaka kurara hanze nanone Sinzi. mu bikarito? Ese ubu reka tugere twumvikanye, reka tugere twumvikanye. Ubundi se muri amangana? Eh? Muri amangana? Inzu ubwo nanga. Nangahe se ubwo? Mfite inzu z'500,000. Isambu yose. Ahari None mwabaga muzangahe? Ahari ubanza nashoye. Mwabaga muzangahe? Chambrette ni 10,000. Nari n'isaha 5,000 ndabifite, muza tugende. Inzara 5,000. Urabona ko inzu ari nziza ariko. Twari twayibona. Agaporotaye ko niko ka mbere. Akaba ari 5,000. Nyine reka njye mbereke 17,500. reka mbereke design. Yego rata. Reba na design yonyine, design. Yego. Njyewe mbagure n'imyembe, sibyo? Njyewe ndi umukire. Nizere ko utari buyongere Wowe, kundi kugu. Nyine si byari 5,000. Kandi bugure. Nawe ndabakata, nta kibazo. Inzu yanjye murababwira inzu nziza. Yego. Ariko uyu mwembe uraryoshye. Uzi kugura neza we. Uzi kugura ariko ntiyadukate nayo nahoze ngira icyo kibazo. Mubibona, si mubibona, inzu ni nziza Iki ni cyane. igiti cyo kutwereka. Iki ni igiti cyo kutwereka. Iki si ikibutira. Nababwiye ngo inzu zawe. Iyi ni inzu cyangwa ni dushe? Oya, ni inzu nonse. Muvuye ngo ndebe. Hegurube. Sinababwiye. Ibyo bingana n'inkoko. Oya, nyine umva se, nababwiye ko ari inzu za Ni itungo. nababwiye ko ari inzu za 500. Nasubiye n'inzu. Nababwiye ko ari inzu za 500 n'inzu z'10,000, inzu za 5,000, inzu za 2,000. Utagaruka. Kuri 2,000 jya nawe. Mukama. Kuri iyo nzu. Kaduhamagare nyirayo. Nizere ko ingari yasenye. Kaduhamagare nyirayo Mukama. Ntabwo turi kuko twaje gushaka. Ibyo byanjye byawe. Aho uri twahagera, itonde tukubaza. Iyi ni inzu cyane dushe? None ko mwayubatse mujya neza. Nta n'umuryango uri. Dore kumana.